Shalom shalom, Yesu ashimwe, ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo, buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, ndabashuhuje, muri kumwe nanjye Mame Benezeri, karibu dusenge. Reka dusome ijambo ry'Imana, Petero wa kabiri igice cya 3 umurongo wa 17 kugera ku wa 18. Haravuga ngo nuko rero bakundwa, ubwo muburiwe hakiri kare, mwirinde mutayobywa n'uburiganya bw'abanyabyaha, mukareka gushikama kwanyu, ahubwo mukurire mu buntu bw'Imana no kumenya Yesu Kristo umwami wacu n'umukiza, icyubahiro kibi cye none n'iteka ryose, amen. Reka nsubiremo. Nuko rero bakundwa, ubwo muburiwe hakiri kare, mwirinde mutayobywa n'uburiganya bw'abanyabyaha, mukareka gushikama kwanyu, ahubwo mukurire mu buntu bw'Imana no kumenya Yesu Kristo umwami wacu n'umukiza, icyubahiro kibi cye none n'iteka ryose, amen. Reka dusenga Imana. Mwami w'amahoro Yesu, nguhaye icyubahiro. Icyubahiro ni icyawe, icyubahiro ni icyawe. Turi bazima, habwa icyubahiro kubwo kurinda kwawe, habwa icyubahiro kuko utwemereye tukagera kuri iyi tariki. Icyubahiro kibi cyawe kubw'imirimo yawe ikomeye. Hari imirimo wakoze mu kwezi gushize, hari imirimo kandi uzakora muri uku kwezi. Turagushimiye, waraturinze, none utugereje kuri iyi tariki amahoro. Habwa icyubahiro, icyubahiro kibi cyawe none n'iteka ryose. Icyubahiro kibi cyawe wahagararanye natwe mu miryango, icyubahiro kibi cyawe none n'iteka ryose. Habwa icyubahiro, atukuramburira amaboko mwami Yesu Kristo mwami n'umukiza wanjye. Habwa icyubahiro, ndiho ndi muzima, ndi amahoro. Habwa icyubahiro kubw'ibyo waremye ni byiza, ibyo waremye ni byiza. Waremye inyanja n'ibiyuzuye, ukarema ikirere, ukarema ibiguruka, ukarema ubutaka aho duhagarara. Haleluya, ndagushimiye. Icyubahiro kibi cyawe none n'iteka ryose. Mwami singizwa, singizwa mu gitondo cya kare kare tubyutse, singizwa mu gicamunsi, singizwa ku mugoroba, singizwa nijoro, singizwa igicuku kinishye, singizwa igihe cyose, singizwa mwami. Icyubahiro kibi cyawe muri uku kwezi uduhaye kwinjiramo, icyubahiro kibi cyawe, umugambi wawe ni mwiza kuri twe. Icyubahiro kibi cyawe none n'iteka ryose, we mutegeka w'amahanga, we mwami w'ukuri. Haleluya Yesu we. Icyubahiro kibi cyawe, icyubahiro kibi cyawe hafi na kure, icyubahiro kibi cyawe amazina yacu arinzwe, icyubahiro kibi cyawe uratwemereye kongera kubona undi munsi mu isi y'ababaho, uradukandagije. Habwa icyubahiro, muramburiye amaboko mwami, wowe uvuga bikaba, wategeka bigakomera. Icyubahiro kibi cyawe, wowe udukomeje imbere n'inyuma, icyubahiro kibi cyawe udutwikiriye, icyubahiro kibi cyawe n'iteka ryose, wowe uduhaye ihumure. Icyubahiro kibi cyawe mwamukomeye. Shimwa ko turi amahoro, shimwa ko turi mu buntu bwawe, shimwa ko wowe udutekerezaho uri mu ijuru ryawe ryera, shimwa wowe waduhinduye kuba abana b'Imana. Haleluya, shimwa mwami. Akira icyubahiro, umutima wanjye uranezerewe. Akira icyubahiro kubw'ibyo waremye, akira icyubahiro kuko ntago mba njyenyine, sindi njyenyine, ahubwo wampaye abo tubana, wampaye abaturanyi. Akira icyubahiro. Yo mana mana mana, byo kugushima Yesu ni byinshi, gusa wumva umutima wanjye kuguhaye icyubahiro. Ndahumeka ku buntu, ndavuga kubw'imbabazi zawe. Habwa icyubahiro mwami, imbabazi ungirira umunsi ku munsi. Habwa icyubahiro mwami, imbabazi zawe zirangose. Habwa icyubahiro mwami, singizwa Yesu. Haleluya haleluya.
hareruya. ngo nuko rero bakundwa, ubwo muburiwe hakiri kare, turagushima Yesu. habwa icyubahiro wowe utuburira, uratuburira ibintu bitaraba, ukadutumaho umwuka wawe akaza, mwuka wera w'Imana. ndagushimira, habwa icyubahiro, icyubahiro kibi cyawe mwuka wera w'Imana nzima, wowe uvugira hagati muri twe. icyubahiro kibi cyawe, amatwi yanjye yongeye kukumva, icyubahiro kibi cyawe, haleluya. mwuka wera w'Imana wowe udusohozaho ibyemejwe nijoro, ukaza kubidusohozaho mu nama y'ijuru ibyabereyemo, ukaza kubidusohozaho, ukatumenera amabanga mwami y'ibiri kuba ibiri guhita shimwa. amaraso ya Yesu yaduhinduye abakundwa, Yesu adukunda, niyo mpamvu waduhaye umwuka wera. shimwa Yesu. ngo nuko rero bakundwa, ubwo muburiwe hakiri kare, turagushimira kubw'umuburo wawe mwiza, turagushimira mwuka wera w'Imana, turagushimira Mana ivuga, Mana ikora bikaba. haleluya. inama zawe, haleluya. ukuntu dukebura mu buntu, turagushimiye kudukunda urukundo rutazashira. Yesu ndagushima kudukunda urukundo rutagira akagero, udukunda urukundo rwinshi. ndagushimiye mwami wanjye. haleluya, haleluya. himbazwa, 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 haleluya. ngo mwirinde mutayobywa n'uburiganya bw'abanyabyaha, mukareka gushikama kwanyu. Yesu ndasenze mwami. ni henshi muri Bibiliya bavuga kwirinda. ndasenze mwuka wera w'Imana, wowe udufasha mu buzima bwacu bwa buri munsi. fasha mwami kwirinda mu gihe nk'iki, kwirinda iby'inzaduka, kwirinda ngo ntayoba mu nzira y'agakiza, kwirinda ibyo kwirinda mbyirinde. haleluya, haleluya. kugira ngo mpagarare nshikamye mu izina rya Yesu, ngo ahubwo mukurire mu buntu bw'Imana. ndasenze Yesu, ngo ku kwezi ubuntu bwawe bungote, ubuntu bwawe buduherekeze, ubuntu bwawe bumvugire, unkuze mu mwuka no mu mubiri, unkuze mwami mu ijambo ryawe, unkuze mu gusenga, unkuze Yesu mu guhishukirwa, unkuze mwuka wera mu gusobanukirwa, unkuze mu kumenya ubwiru bwawe, unkuze papa, unkuze unyiyigishirize ku bw'ineza yawe. mwuka wera w'Imana unkuze ibyo wigeze kubikora kuri Yoshua. nuko ijambo riravuga ngo nuko uravuga Mana ngo kuva uyu munsi ndagukuza mu maso y'Abisiraheli bose. waramukujije ubwo yarayoboye ubwoko bwawe, nanjye nkuza mwami. aho narindi ikigwari, ongera unkure mu ubwo bugwari. aho nari ntakomeye, nkomere nk'uko wakomeje Danyeli. ngo nuko umwuka umwinjiramo, ngo ibirenge bye birakomera. nkomeze unkuze, haleluya. kuza mu mwuka amaso yanjye, kuza ururimi rwanjye, kuza imisengere yanjye. nkuza Yesu, nkuza. igitondo ndaguhendahenze ngo nkuze, nkuza mvuga iby'ubwenge, nkuza mvuga ibikwiriye, nkuza mpagarare ngo ukorere ndatsinzwe n'urubanza. nkuza Yesu, nk'uko wabikoreye Yoshua ukamukuza, ukamukoresha ibyananiye abandi bakabikora, by'abandi batabasha ukabimukoresha. haleluya. nkuza mu gihe nk'iki Yesu, mve ku masengesho y'ububebe, ahubwo mpagarika hakwiriye. nkuza mu gusoma ijambo ryawe, nkuza mu gusobanukirwa ijambo, nkuza mu nzira zanjye zose, nkuza muri buri domene, nkuza mu buryo bw'umwuka, nkuza papa, nkuza. haleluya. mwami wanjye, ndagushimiye ubuntu bwawe mbufatanije n'uku kwezi.
buri tariki y'uku kwezi ndayisengeye, nyinitse mu buntu kuva ku itariki ya mbere ura ku itariki ya 30, nyinitse mu buntu. Uku kwezi kuduhire, kwa tugize abakundwa bawe, uku kwezi tugusoromemo, uku kwezi tukuronkemo, uku kwezi tubone ibyasezeranijwe, uku kwezi uturinde imbere n'inyuma, turindane n'ibyacu n'abacu, ku kwezi burizemo imigambi yose y'umwanzi, ku kwezi uturinde ibyatuyobya, uturinde mu izina rya Yesu uburiganya bwose bw'umwanzi, uturinde abayobya Yesu, uturinde kubana n'abayobe mu izina rya Yesu, uturinde bitava ku mwuka wawe, uturinde kuriganywa, uturinde iby'abanyabyaha bagambiriye, uturinde iby'abanyabyaha bakoze, uturinde ibyashyizweho, byo byose nibiburizwemo mu buzima bwacu, mu rugendo rw'agakiza, mu misengere yacu, mu mibereho yacu, mu izina rya Yesu. Dayimoni muriganya, umuriro w'Imana ugutwike, abazaga bari bahagurukiye kuyobya abantu, mu izina ry'Yesu zirazifugwe, umuriro w'Imana, maso yacu abone, yo biduhishurira, tumenye tujijuke, kuko udukujije dushoboze dushikame mu rugendo, nubwo hari ibyo tutarabona tukidire amasezerano, dukomeze urugendo dushikame, kwizera kwacu dushikame, byiringiro byacu bishikame muri wowe, gusenga kwacu dushikame muri wowe, dutumbire Yesu Kristo wazutse, dutumbire intsinzi y'Igorogota, dutumbire umukiza. Haleluya, haleluya. Abari wowe nyine duhanga amaso, ndakwizeye Mwami, turakwizeye Mwami, turagukunda natwe Yesu, waduhinduye abakundwa bawe. Haleluya. Ngaho ubwo mukurikire mu buntu bw'Imana, mumenye Yesu Kristo umwami wacu. Yesu mpe kukumenya, pakurushaho kuguhishukirwa, pakurushaho ubwiru bwinshi ntaramenya, hari ubwiru bwawe, hari ubwiru bw'ijuru, hari ubwiru mu isi y'umwuka. Yo haleluya, haleluya, haleluya. Yohana yareretswe agera ku ndebe yawe. Yo Mwami, nanjye mpe guhishukirwa iby'ijuru, mpe guhishukirwa iby'urugendo rw'agakiza, mpe guhishukirwa. Haleluya, haleluya. Umpe kumenya, unjijure mu izina rya Yesu, mu bwenge mu gihe nk'iki Mwami, umbashishe gukora ibyo ushima, ibyo ushaka. Yesu ndagushimiye, ganza utegeke hafi na kure, cyubahiro n'ikuzo bibi byawe, mukiza, cyubahiro kibi cyawe. Ndagukunda Mwami, urakoze. Ubuntu bwawe buduherekeze uyu munsi, ubuntu bwawe butugote muri uku kwezi, ubuntu bwawe butuvugire hafi na kure, ubuntu bwawe buduheshe ibyo dukeneye tutarushye, tutananiwe, ubuntu bwawe butubashishe. Urakoze Mwami, icyubahiro kibi cyawe none n'iteka ryose, mukiza wacu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Amen, amen. Shalom, umunsi mwiza, Imana ihabwe icyubahiro, ukwezi kwiza, ubuntu n'amahoro by'umwami wacu Yesu Kristo bibane namwe mwese. Amen.